Hey, diaspora, aho muri mwese. Ariko iyo mvuze diaspora mwumva iki? Numva abantu bafite icyo bahuriyeho nanjye. Abavuga ururimi rwanjye. Yeah, my people, wherever you are, abari muri America, abari Burayi, abari mu Rwanda nabo buriya nawo ni diaspora. Hari diaspora nk'umuntu utuye kuruyenzi ayaje Kigali aba diaspora kwa anabari mu Rwanda nawo ni diaspora. Ariko icyo mvuga diaspora ni abantu banje. Mwingize mwumva ku kintu kitwa One Nation Radio. Hari abantu benshi bavuga atari kubundi tuba turi mu bwigunge cyane cyane abari muri Amerika bari busy amashift ya mbere ya mutwe ya gatatu arakora amashift yose abaho ariko none ntago muzakora amashift muri mwenyine hari radio yaje kubasusurutsa entertain you people mu rurimi rwanyu kandi mu buryo bwanyu One Nation Radio nzaba mpari ngiye mfite ikiganiro cyanjye ndi kugitekereza nkareba ukuntu kizakimeze ukuntu mwese muzajya mutaha mukajya kuri gukurikirana icyo kiganiro bizaba biryoshye cyane of course ariko ndazanza saba ko nzankora ikiganiro cy'amashusho n'amajwi hey ku buryo nzamvuga bari kunyumva kuri radio bakanyumva ariko no ku mashusho bakandeba ibintu bikagenda neza barabara yeah god bless you god bless my country Rwanda of course I'm from Rwanda I'm proud to be a Rwandan and then imani hu mugisha buri wese imani hu mugisha bese na cameraman by the way eh ari kuzuminga aranzuminza yeah inkweto yaramenze n'imyenda namba yaramenze ariko namwe byarabahenze kugira mu ndebe neza mu mashusho ahenze akomeye nkaye bahari iri zina rya rinyica abazungu bararyica abazungu binaha ntago bazi kurivuga yubunditswa bahati urumva ni BAHATI ariko bavanga ni bahari that's the American pronunciation bahari so bahari I really thank you for this beautiful weather hano turi tugibere wacu haracyeye ikrimani yanjye abantu bagira ngo naritukuje sinitukuje namafuta ni kamera ngize gutya na krim so be ready for One Nation Radio my people I love you stay in touch I love you so much this is Ramjan nago ndi Ramjan shoni ndi Ramjan see you my babe.